Ikindi kandi, ibyo muri kwivugishwa ngo muraje ngo muhambire, hagire utinyuka muri mwe. Tinyuka se nongere nkwereke, nkwicarire ugire ngo ni ikamyo ikugwiriye. Twembi se wadushobora? Ngani mutinyuka. Dufatanyije se Tinyuka. twembi. Dore. Zibaho. Tinyuka. Noneho uranavuga. Tinyuka. Wese uvuga uhunga utumuka nk'ivumbi. Hagira uwibeshya ahubwo. Waje Nawe. muri iyi nzu utozwa, ubu ndabigenza ntadomera kakuze ko narushye mwana wa ese ubundi wagiye. Ako databuja, reka tuvuge ibintu dusubira ibindi. Mabuja arakwima. Ese birakureba? Ibikorwa bibera mu cyumba cyanjye birakureba? Haguruka se ubundi, aya maguru niyakoshye. Niko wanjije, ntabwo ari ushinzwe Ntabwo ari gukoropa njye. ahangaha. Ni njyewe, ariko ni ukuri ntabwo. Wowe urashaka kumvunira umwana akajya agendera mu igare? Ariko nta kintu. Ziba wanjije we mbesiri ko kameze, ntabwo ari wajyanye umwari mu bapfumu wundi. Ariko ngenda arenga. Ziba! Wambabarije umutima urawuboza, utuma ujogamo inyo. Nzakubabaza umubiri, nzakubabaza umubiri ku buryo nanjye nzumva ko ndimo kwihorera. Ntukanure intoki. Uzabona. Ngiye kuguhanira ibintu byose wakoze, uhereye kuri Shema, aho wahereye umwibambazaho. Tuve kuri Shema, ugaruke kuri Birasa. Ujya kwinjira mu muryango wacu waje nka virusi. Dore uko kigira. Mera neza. Uzi ko ataka.